Reka nangire mbahe ikaze hano kuri Safi Cinema, mwibutse no gukora subscribe niba utarayikora. Ndetse nawe tugiye kubana ari ubwa mbere nkuhaye ikaze. Njye ndi Safi Obi. Like, share na comment byanyu ni ingenzi. Ikaze rero. Ese wowe mukobwa iyo wakunze umusore, ugifata iya mbere ukajya kubimubwira? Cyangwa ukomeza gushengurwa n'urukundo ukabyimenyera? Reka twimvire uko byagendekeye umukobwa wacu Kayla, ubwo yari yarakunze boss we maze agatinya kubimubwira. Ntabatindiye rero, dutangire hano mu cyumba kirimo kuberamo inama ya company, ubwo yari yobowe na nyiri company. Yari arimo arabwira uko bagomba guhindura ingamba kugira ngo company yabo ikomeze gutera imbere. Ubwo uko ari kugenda ababwira ingamba bagomba gufata, baratwereka umukobwa we watwawe n'amagambo boss we ari kugenda avuga, maze agatangira kwimagina boss we aza akamuterura akamusoma, akibona boss we ari kumubwira ati ndagukunda Kayla. Kayla nawe ati nanjye ndagukunda Yurik. Nuko umukobwa agakomeza kubona boss we amubaza ati kuki suba wabicecetse ntubimbwire. Ubwo uko Kayla yari ari gukomeza yibwira ibyo byose, boss we yari yakomeje gutanga impanuro nuko bagomba gufata kampani. Yakomeje kugenda abaza ibibazo, ari nako yakomeje kubaza Kayla ati Kayla kuki tukubaza ugaceceka? Kayla? Kayla! Ubwo Kayla yakangukiye hejuru ati boss ndahari boss ndahari ndavuga. Nuko boss we ati nakubazaga, kuki buri gihe tukubaza ugaceceka? Wongeye gusinzira nanone mu nama hagati? Kayla ati mumbabarire boss. Nuko boss Yurik ati ndagukeneye nonaha muri office yanjye kandi gira vuba Kayla. Ubwo Kayla kugira ngo yandike imyanzuro yafatiwe muri iyo nama, we yabaga ari kwiyandikira uburyo akunda boss we. Ubwo yari ahagurutse ajya kwitaba boss we, nuko akigera hafi ahita yegera umusekereteri bakorana ati umva sekerete, wabuze icyo boss amamagariye? Nuko uwo mukobwa bakorana ati cyane rwose, umva bagiye kukwirukana mu kazi kuko buri gihe uri gusinzira wagira ngo warwaye umusinziro. Ubwo kubera uwo mukobwa yari ari kuvuga cyane, boss we yahise abyumva cyane ati uwo ni Kayla wongeye gusinzira? Ubwo Kayla agize ubwoba maze ahita ajya kwitaba muri office ati mumbabarire boss, kuba nongeye gusinzira nyine ni uko boss. Nuko boss ahita amubwira ati banza wicare ubone kugira icyo mbwira. Boss akomeza amubwira ati Kayla hari icyo ngira ngo nkubwire cy'ingenzi. Kayla ati yego nta kibazo. Ubwo ahita afata agenda ye nk'ugiye kwandika ibyo bamubwira, maze agatangira kugenda yishushanyiriza boss we. Nuko boss atangira amubwira ati Kayla nakubwiye ko ari wowe wa mbere hano muri kampani yacu, umva banza nagura utuntu turi ku munwa ho gatoya. Ubwo Kayla yarihanaguye ati boss thanks, ubwo sinzi ibyo ari byangiyeho. Boss ati nyine ibyo nakubwiraga ni uko ari wowe wabashaga gutsinda neza hano muri kampani yacu ku buryo wari watoranyijwe mu bazajya gupresenta umushinga wacu, gusa kugeza ubu sinzi icyo wabaye kuko usigayeho rusinzira. Ubwo Kayla ahita avugira hejuru ati boss reka nkusobanurire ibintu byose. Ubwo Kayla yatangiye kwibwira mu mutima ati yaba wari uzi uburyo biriya byose bimbaho ari uko ndi iruhande rwawe, ubu se iki nicyo gihe ngo mbimubwire? Ubu se yabyakira gute? Ubwo Kayla yahise agigarura ati oya nako boss I'm sorry rwose nacyo nako. Ubwo boss yahise yibaza ibintu byinshi ahita abaza Kayla ati ariko se ubundi ni ibiki bijya mbere hano Kayla? Sinandeba ibyo uri kwandika muri iyo kayi yawe buri gihe uba ufite. Ubwo boss yafashe ya agenda ya Kayla maze mu kureba asanga hashushanyijemo amasura ye, udutima, amazina ye n'ibyo Kayla aba yanditse ati ndagukunda Eric, ni ukuri uri mwiza, ubu se uzamenya ko ngukunda ryari, ese nawe urankunda? Ibyo ni byo byabaga byuzuye mu ikayi ya Kayla. Ubwo Kayla yabuze icyo akora maze ahita ahaguruka aragenda yirukanka kuko sinzi nawe icyo wakora ari wowe. Ubwo boss yarahagurutse ngo amukurikire ariko ntiyagenda akomeza yisomera ibyo Kayla yari yakomeje amwandikaho byose. Ubwo Kayla akomeje kubitekerezaho maze abura icyo akora niko kujya kwiyahuza inzoga mu kabari, ari nako yibwira mu mutima ati iyo nza kuba ndi umushomeri wenda ibi byose ntibyari kumbaho, kuko uburyo byanteye isoni sinzi niba nzongera kurebana na boss wanjye mu maso kuko nabaye nk'umusazi pe. Ubwo ko ari muri ibyo byose ari kubyibwira mu mutima we, boss we yahise aza amuturuka inyuma ati hayi Kayla. Kayla arikanga cyane ati uri gukora iki hano boss? Maze boss ati nabajije sekereteri nyine ndangira kuri hano nibwo nje kukureba rero. Nuko Kayla ati ariko uriya nawe nta kintu aba atazi. Boss ati nyine nyumva Kayla
Akiri kayi yawe nabonye uburyo wari umeze mu gitondo. Situasiyo urimo nayimenye pe. Kayira ati eh. Nyine boss, ntabwo ndi mu rukundo nawe. Ahubwo nuko boss ati uravugisha ukuri. Kayira ati cyane. Gusura umusore mwiza ariko ubwo wasanga hagize ngo ndi mu rukundo nawe. Nuko boss ati uri kumva se bitashoboka Kayira kuba nakundana nawe. Kayira ati oya wenda byashoboka ariko ubu siko bimeze. Boss ati none se ko nayibonye mu ikayi yawe. Kayira ati nyine mu ikayi yanjye nyine navugaga nyine boss kuri boyfriend wanjye nawe yitwa Eric nyine nakundaga no kumushushanya. Nuko boss ati none se Kayira ufite boyfriend? Kayira ati ya yego ndamufite. Ubwo Kayira yabitekerejeho arangije ati nubireba se ko turi kumwe uyu niwe boyfriend wanjye boss. Uwo musore ati hola hola. Boss ati hola Kayira uyu mukunzi wawe se yitwa Eric gusa? Kayira ati oya bamwita Shimwa Eric. Ya shari wanjye niko yitwa Shimwa Shimwa Eric. Nuko icyo gisore nacyo ati yego ni gutyo nitwa shari wanjye. Nuko Kayira ati nyine be bishobora kuba bitumvikana gusa ndaza kubigusobanurira neza nyuma. Ubwo boss wa Kayira yabuze icyo akora maze ati gusa njye ntabwo nishimye na gato. Kayira ati kubera iki se utishimye boss? Nuko boss we ati nyine njye ntabwo nitaye ku bandi boss wawe nyine njye ndagukunda gusa njye ntabwo nari mbizi nari nzi kuri single rero mbabarire reka ngende. Ubwo naho mu kazi Kayira. Ubwo boss yaragiye maze Kayira abona hari agakobwa kaje kumusanganira ariko we ntiyakwitaho maze ati mana yanjye burya nawe yarankundaga iki gihe cyose sundi kucyo atabimbwiye ubu se njye namubeshye iki kuki koko namubeshye ko mfite umukunzi kandi ntawe uhari. Ubwo uko ari kwibaza ibyo byose ari kubitekereza wa musore yerekanye ko bakundana kandi abeshya yahise amuha ngo basangire maze Kayira we ntiyabyitaho aguma kwitekerereza impamvu abeshye boss we ati ni ukuri birangoye gutegereza mu gitondo singira abona bukeye pe kuko ndi kumva umutima uremerewe. Ubwo bwarakeye Kayira ajya mu kazi agenda ibitekerezo byose biri kuri Eric boss we mbese yari yabaye nk'umusazi. Ubwo yaragiye ngo abaze sekretari niba boss wabo yaba yahageze maze ataravuga sekretari ati uhumura nawe uhari yagiye mu nama. Kayira ati ubwo iyo ni kise kariwe ndi gushaka ubundi siyo nama irarangira ryari ko mushaka cyane nshaka ko tuganira byihutirwa. Nuko umusekretari ati wapi ntago ari buboneke kuko nava mu nama turi buze gusohokana njye nawe. Kayira ati musohokana hehe se? Nuko sekretari ati ibazera nyine yamamagaye nimugoroba arambwira ngo nze kuza dusohokane shanjye sinari kubyanga kuko nanjye nari mbikeneye cyane pe. Ubwo Kayira n'umujinya mwinshi ati no ntugira aho ujya nako ahita yigarura ati sha nyine ntuze kugira aho ujyana nawe kuko. Ubwo sekretari amuciye mu ijambo ati kuki se uri kumuza kujyana nawe ibyo ni ishyari ngiriye mu kwa gusinzira we. Ubwo bakiri muri ibyo boss wabo yahise aza maze ati amakuru yawe Kayira Brenda wasoje kwitegura tugende. Brenda ati yego narangije rata nta kibazo. Boss ati ok tugende kambanze mbike tuno tudokima kanurambike hano nako. Ubwo Kayira yatangiye kwibaza mu mutima ati mana yanjye nkora iki koko ngende mbakurikire se cyangwa mutegereze ubu senze bari bugaruke ryari. Ubwo Kayira yese agenda amukurikiye maze bihuza nuko boss we nawe yaragarutse inyuma ati ah sorry Kayira hagati aho inama yanzuye ko ari wowe ugiye gusigara ayoboye iyi kampani kuko njyewe. Kayira ati njyewe se boss? Boss ati yego kuko natekereje nsanga ari ngiye gutezaga biriya bibazo byose ubu rero njyewe ngiye kuva hano njye ku yindi branch. Kayira ati ngo boss ati yego nibyo ngiye kujya gukorera ku yindi branch kuko ndumva ari byo byaba byiza kuri njye no kuri wowe ugire umunsi mwiza kandi. Ubwo Kayira yasigaye yibwira mu mutima ati ubwo boss ari gushaka kandi njye musimbura vuba aha ni ukuvuga ko ari njye yiyumvamo gusa nta kintu na kimwe cyanyereka koko kankunda. Ubwo Kayira yakomeje kwibwira ibyo byose mu mutima yumva ko na boss we ashobora kuba amukunda arangije afata agenda ya boss we
ngo byibuze ashyire mu gituza ko wenda araza gutuza, maze mu kuyifungura asangamo amashusho ye n'amagambo meza yuzuye urukundo bosi we nawe yagendaga yandikamo. Ubwo Kayira yakomeje kugenda arambura kuri buri page asangamo ishusho ye n'amagambo arimo urukundo, bigaragara ko atari Kayira wenyine wakundaga ahubwo na bosi we yari yarashize. Nuko Kayira ati ahantu hose huzuyemo njyewe, iki ni ikimenyetso kigaragaza ko nawe ankunda. Ubu se ntegereje iki ko nawe ankunda nanjye nkaba mukunda? Kuko ubu ndabyiboneye byose pe, ibimenyetso ndabifite. Ubwo Kayira yahise ahaguruka yiruka cyane ati boss I'm sorry, uretse kugenda none se ko wari ugiye utambwiye Blanche ugiye kwimukiraho? Boss ati umbajije nyine ni iyihe Blanche mwaba mugiye kujyaho, wenda ngo nanjye nzaba ariyo nkoreraho? Ni ukuri naba ariho niyizira boss. Boss ati kubera iki se Kayira? Nuko Kayira ati nyine ni ukubera ko nkukunda, rero sinakwihanganira ko unjya kure. Kuko nuko Brenda ati umva mubwira vuba ibyo mubwira twigendere. Ubwo bamwenye amatwi maze Kayira ati Yurik ni ukuri ndagukunda. Nuko Erika ati ariko warayambwiye ko ufite boyfriend Kayira? Kayira ati oya, uriya ni umuntu nasanze hariya mu kabari nta nubwo nari muzi, ahubwo numvaga mfite isoni z'ibyo wabonye muri agenda yanjye. Naho ubundi se Erik njye nagukunze kera, niyo mpamvu nazaga mu kazi nkahora ndi kwibona ndi gusomana nawe dukundana, mbese mbona twishimanye nyine. Niyo mpamvu ubwo bosi wa Kayira nawe yasatwaga n'urukundo kuko nawe yakundaga Kayira atangira kumusoma, maze Brenda baba bamutaye amapa nawe agira umujinya ahita yigendera. Maze bosi Erika ati urumva nari umunyamahirwe Kayira? Kayira nawe ati nanjye nuko bosi, nuko nanjye ndi umunyamahirwe. Ubwo abandi bakozi bakora muri iyo kampani baraje maze batangira kubakomera amashati, ni ukuri congratulation, mbese ubona ko bose bishimiye urukundo rwa Eric na Kayira. Ubwo story yacu irangira Kayira ari kutuganirira ati uku niko inzozi zanjye zabaye impamo, maze numva ko udakwiye guhishira urukundo n'ibyiyumviro byawe. Mu gihe wakunze umuntu ugomba kubimugaragariza, kuko kugenda ubihisha kugira ngo batakwita ikigwari cyangwa se ngo wataye umuco niko bigenda bigira ingaruka ku bwonko, maze bigateza n'ibindi bibazo birimo no guta ubwenge, kurwara turuma n'ibindi. Gusa kuri njye nubwo byatangiye nabi byaje kurangira neza, mbaho mu buzima nishimiye kandi nahoze nifuza kera. Kugeza ubu njye na Eric wanjye tubaho mu buzima bwuzuye urukundo n'umunezero. Ni byiza rero kugaragaza ibyiyumviro byawe kuko nabyo bigufasha kuruhuka. Mwakoze cyane kubana nanjye, yari Asaf Obi. Kora like, share na comment niba wakunze ibintu tubagezaho, utibagiwe na subscribe. Ndabakunda cyane, dusubire mu y'ubutaha.